علمت أن رزقي لا يأخذه غيري فاطمأن قلبي. تنمنيكو أما فنغرو يانجي رزقي يانجي نغومبا كوريا نامون زاي كوراه نامون زاي فتا ومتيم وانجو راتوزا. استقم تونغانا جاكو مرونغو وغروروتي بإسلام نيبا إي رمضان وفقوتي نجمدا يسيبز نزاسي باغوتي نزاسي باكوريا نزاسي باكوما نزاسي باكوريك حرام أهوبكو أغومزو كفقوتي نجيغو فاتمو يتوزي من سمرون بيتاتو إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يبتعد عنها إلا ظالم ولا يتعدى عليها إلا شيطان فصلوات ربي وسلامه عليه. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه واشملنا بشفاعته وأدخلنا الجنة تحت لوائه واجزه عنا خير ما جزيت النبي عن أمته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. شمعني كوزني بزوجتك الله سبحانه وتعالى. إيمانا تقولين جرا، إيمانا دوسابكوا تيوبرا إنزين تونغاني، إيمانا دوسابكوا يا دهانا غريرا إبزاه بزاج. دين مزامي كويكم تيما وانجى، بودي شزوري ميرغو انجى، يوكن هايين ديماني كويري غسين غامكوري ورتي الله سبحانه وتعالى. أن مزك محمد صلى الله عليه وسلم أرين من إيمانا كونوا مجرقواي وفاندمني نهتينزي من جمري خطبة كوكانيا تريكوي جمع يامبيرو يكويس كو رمضان أما صبم غارة هاو هاجيجي مني تقول يا رمضان أكامرو كا رمضان وبرجم يسلم أقوم بقو سيبا دوسر ما نبزيدي يشير يمونسن ديبان دا تاني كون هي غنيا مكوري جسيبو اهو الله سبحانه وتعالى من القران فقتي يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ايماني تيم غبيمي ناتجتكو غكوري جسيبو ناتجتكو غسيبا نوكو بزاتجتكو ابابا بانجيريجي وين دمرو شوغوتي نيمان ايدي جامبو ديانيما موري ايا wenda murushaho gutinya imana ntabwo igisiba ari adhabu ntabwo ari igihano ntabwo ari ikiri imana yashyiriyeho abemera imana
ahubwo ni uburyo bwo gushakamo attaqwa gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Niba usibye Ramadhani ntigushyire ku murongo nturetse ibyaha byawe, uzamenya ko watahinye inyota n'inzara. Inzara n'inyota nicyo uzaba watahiye nta kindi. Nimwe Imana yazamutse mimbari igihe kimwe, umunsi nk'uyu nguyu wa Ijuma, ukwezi nk'ukunguku kwa Ramadhani, aravuga ati amin amin amin. Baratangara bati ya Rasulullah ugamije iki? Aravuga ati raghma anfihi man adraka ramadan walam yughfar dhunubah. Umuntu afite ibyago n'akaga makuba n'agahinda, wa muntu Ramadhan izasiga nk'uko yamusanze. Kuba wasiba Ramadhan ntibe intandaro yo kugira ngo Allah aguhanagurire ibyaha byawe. Nimwe Imana ati uyu muntu afite ibyago, afite agahinda, afite amakuba, ari mu byago bikomeye cyane. Ntabwo Ramadhan ari ukureka halali, ntabwo ari ukureka haram. Haram igihe cyose tugomba kubireka mu mwaka wose. Ramadhan ni ukwitoza kureka at-ta'amu wa sharabu wa shahawat biniya. Kureka ibyo kurya, kureka ibyo kunywa, kureka umufasha wawe ufite umugambi wo gusiba. Ukamera nk'umuntu uri mu ngando ari kwitoza gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Niba ubona ko Ramadhan utazagusiga, wikwiraho ijya umunsi wo gusiburuka ukajya kunywa, ukajya gushaka indaya, ukajya mu byaha, uzamenye ko watahiye inzara n'inyota. Abayisilamu tugomba kwigisha nafsi zacu gutinya Allah no kumwumvira. Umuntu akaba yavuga ati Ramadhan ya 2024 igomba kumpindurira amateka, gusiga mbaye ngiye ku murongo, gusiga ndetse ibyaha, gusiga nkora iswala gatanu ku munsi, misigiti iri kuzura, ariko winjiye hano nyuma Ramadhan kuri alfajiri warira iswafi mu iswafi ebyiri. Abayisilamu dutinye Allah. Bangahe mwaka ushize bafunze Ramadhan, uyu munsi bakaba baragiye bari mu mva zabo? Bangahe muri twebwe bafite garanti y'uko mwaka utaha tuzafunga Ramadhan nk'iyi? Iyo urebye abasohaba uko basibaga Abayisilamu, bajyaga basaba Allah ko yabageza mu kwezi kwa Ramadhan, hasigaje amezi atandatu Ramadhan yarangira, bagasaba Allah ko yabakirira Ramadhan yabo amezi atandatu. Ramadhan bakaba ari amahirwe, ariyo season ya ibada bakora bitoza umwitozo wo kureka ibyaha. Bavandimwe, dutinye Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo urebye amagambo y'abakurambere bacu mu dini, umukambwe witwa Hasan al-Basri rahimahullah, yari umuhanga cyane mu kwigisha no gutanga impanuro, ku buryo abamenyi baravuze bati kana kalamuhu yushbihu kalamu al-anbiya, amagambo ye arambeze nk'amagambo y'abahanuzi. Yaravuze ati, yavuze amagambo akomeye cyane mu Islam, aravuga ati mutinye Allah subhanahu wa ta'ala, mutinye Imana, mugendere ku migenzo yo n'umwe y'Imana, mugandukire Allah subhanahu wa ta'ala. Ntimuzapfe mutari ku murongo, ntimuzapfe mutemera Imana. Yatanze impanuro nyinshi cyane muri izo mpanuro Abayisilamu yatanze. Yaravuze ati alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghayri fatma'anna qalbi, tinamenye ko amafunguro yanjye, rizqi yanjye ngomba kurya, nta muntu uzayikoraho, nta muntu uzayifata, umutima wanjye uratuza. Aravuga ati alimtu anna amali la yaqumu bihi ghayri fashtaghaltu bihi, namenye ko ibikorwa byanjye, ibada zanjye, swala zanjye, nta n'umwe uzazinkurira, bituma nzihugiraho ibikorwa byanjye byiza. Aravuga ati alimtu anna allaha mutwaliun alayya fastahyaitu an yarani asiya, tinjewe namenye ko Allah ampozaho ijisho atajya mburaho ijisho rye, bintera isoni ko nagira gute ko yazambona mu cyaha, yazambona ndi mu busambanyi, ndi kunywa inzoga, naretse swala. Aravuga ati alimtu anna almauta yantaziruni fa'adadtu zada liqa'i rabbi, namenye ko urupfu rundindiriye, bituma nshakisha impamba yo kuzajyana imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Ibyo bintu bine Abayisilamu
nibyo pfundo ry'ubuzima bwacu niyo Ramadhan igomba kutusigira tukaba turi abantu bagendera ku murongo wo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala tukaba turi abantu bari kuri manhaj yo gutinya imana yo kugendera ku murongo tugashakisha impamvu zose zatuma twicuza muhanga yaravuze ati ngo mujye mujya ku murongo mutungane mushakisha impamvu yariyo yose yazabajyana kwa Allah subhanahu wa ta'ala mushakisha impamvu yariyo yose yazatuma turangiza ubuzima bwacu twishimiwe na Allah subhanahu wa ta'ala bwo ndo bwa ubuzima bwaranze intumwa n'abahanuzi aravuga ati istaqim tungana jya ku murongo ugororoke Bislam niba iyi Ramadhan uvuga uti njye wenda yisibye nzasiba gute nzasiba kurya nzasiba kunywa nzasiba kureka haram ahubwo wagombye kuvuga uti ngiye gufata umwitozo iminsi 30 ogusari swana ya jama mu msigiti ngiye gufata umwitozo iminsi 30 kwibagirwa kabari ngiye gufata umwitozo iminsi 30 kwibagirwa indaya uko ndi kumwemera mana ugomba gusiba Ramadhan uko ni kumwemera mana agomba kwitwa mu gisimbo cya Ramadhan akavuga ati njyewe ndasibye ndetse kurya ndetse kunywa ndikwitoza noneho bizanyorohera kureka icyaha bizanyorohera kuva mu cyaha bizanyorohera kugendera kure y'icyaha Ramadhan nirangira muvandimwe uzishyira ku munzani wawe urebe iswara zawe urebe niba waretse zina niba waretse khamuri inzoga niba waragiye ku murongo numara gusanga hari kasoro ufite hari icyo utujuje muri ibyo ngibyo niba utangiye gutanga randevu niba utangiye kujya kuvumba no gusangira n'abasinzi inzoga wallahi ndahimana mu ijuru watahiye inzara n'inyota watahiye inzara n'inyota أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم أقول قول هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد وفان دي مدو جبه مرا كوكوز كو رمضان تجي سيبو تيا رمضان نيجي سيبو أبا كونا بريبات جموديني باسي بزي تيبا فاشاقو كورمي توزو مو تريمو kibafasha kujya mu ngando nk'iyo turimo bavandimwe al-maut la yantadhiru istiqamatu ntabwo gupfa urupfu rurindira kujya ku murongo istaqim wantadhiru al-maut jya ku murongo urindira urupfu ni kumwemera mana agomba kubaho bangahe bapfa ari abana batoya bangahe bapfa ari abasore duhamba buri munsi ntabwo urupfu uzakurindira umunota umwe umunota uyu ntabwo bibaho muvandimwe ahubwo wowe jya ku murongo urindira urupfu abasohaba barabashijwe bati uramutse ubwiwe ko umunsi w'ejo uzapfa wakora iki arasubiza ati ntacyo narenza ku bikorwa byanjye kuko ibyo asabwa byose arabikora ibyo asabwa byose yarabyujuje we muvandimwe baratura adhani ya alfajr ugasara izuba ryavuye ntabwo ufite uranyura ku musigiti bari gusara abantu imbaga yuzuye ukigendera n'usari ukamara umunsi ukamara icyumweru ukamara ukwezi udasari Ramadhan yagera umusigiti ukuzura nicyo uzabwira Allah subhanahu wa ta'ala nicyo uzabwira umuremyi wawe la tuajjiru salatak fa inna Allah la yuajjiru wafatak ntuzakerereza iswala yawe kuko Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo akerereza ugupfa kwawe imana iti la'allakum tattaqun
wenda mwavanamo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala, gutinya imana muvandimwe n'ukureka icyaha, gutinya imana muvandimwe n'ugukora ibyo imana yagutegetse, gutinya imana ku muislamu kazi n'ukwambara kikwiza. Utubari twafunze bamwe bahunze bakiriya bacu baragiye. Icyo ni ikintu giteye isoni abayisilamu, ni ikintu kibabaje buri muntu uwo ari we wese. Umuntu aba yasibye ko kumvandimwe, umuntu wambwiye ngo hari igihe ku munsi w'Iraida abantu batunda umurongo bagiye muri haram, bagiye mu byaha, mwasohoka undi yinjira. Umuntu kubera aba yarasibye iki muvandimwe, ahubwo uvuga uti fata umugambi uvuge uti iyi Ramadhani ku kwezi kwa turimo kugisibo kugiye kumbera imbarutso n'intandaro yo kureka icyaha, kugiye kumbera intandaro n'imbarutso yo gukomeza iswali, kube souvenir, kube urwibutso. Uvuge uti njyewe Ramadhani y'uyu mwaka niyo natangiriye guhozaho iswala buri gihe. Nta soni biguteye muvandimwe, urashaka abasaza baguteye bakuzanye ahangaha abasha kugusarira bagukorera ibintu mu buzima bwawe utikoreye n'umunsi n'umwe. Tinya Allah subhanahu wa ta'ala, tinya imana umuremyi wawe, imana irakureba iguhozaho ijisho. Niba uri umunyabya ugiye mu byaha, umenye ko hari umunsi uzahura na Allah subhanahu wa ta'ala. Uzi umunsi uzazurwa, imana avuga iti lakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, muzatuzira umwe umwe nkuko twabaremye ku munsi wa mbere. Bavandimwe rero, dusabire intumwa yacu Muhammad yitanze itizigamye kugira ngo idini ya Allah igere kuri bose, agatanga ibyo yaratunze, akemera kuba impunzi kugira ngo yigishe kwibuturwa Allah, ndetse akagakurwa amenyo kubera kwigisha no gutangaza idini ya Islam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا الله، اللهم انصرهم نصرا أزهرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا بقوتك يا قهار يا جبار. ربنا آتنا في الدنيا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.